Niyo jasa ba energies Narekana na di magis I won't give up. Mita mugirira crush kandi baze ko yasaga nabageshe benshi kugasatsi gake yasaga fresh imihanda ya kigara cy'amatwaye Benz. Damn, I was crazed that time, my feeling was down, was talking every time, the nigga was bomb. Ndakomeza ndamutigita njya DM wa hey ntiyansubiza, my pride is high sinakigira. Damn, nyuma y'iminsi arasubiza mubeshya ko nakunze ukuntu yifotoza. Guys, was really hard to understand. Afite ukuntu areba neza namusura, ambonye nawe yafatira akankunda. Babona yabikora neza nkabikunda, afite ukuntu areba neza namusura, ambonye nawe yafatira akankunda. Nakomeje mushaka hamakuru Loki, bambwira ko afite aka birthday next week. Ako kanya ndashyuha nshonesha aba besties, dufata high table muri VIP. The guy ahita yinjira ubundi ahita yicara, duhuje amaso mbona hise yisetsa, aranyegera arambwira ngo girl, you look so familiar. Emosiyo ziranyica mitandira, andebye mburaho nirukira, ahita ambwira ngo mukobwa mwiza unyemereye najya nkuhoza ayo marira. It's really hard to understand. Nkabikunda afite ukuntu areba neza namusura, ambonye nawe yafatira akankunda. Babona yabikora neza nkabikunda, afite ukuntu areba neza namusura, ambonye nawe yafatira akankunda. Was really hard to understand.